Toza mu soje imyitozo kuri uyu munsi harabura iminsi itari myinshi ngo mukene n'ikipe ya Lyon Sport mu kuri mu ikipe n'imize gute abakinnyi bahagaze gute umwuka ni mwiza cyane turi kwitegura kuri iriya match turabizi ko ari adversaire turi imbere amanota abiri dutsinze iriya match tuzahita dufata umwanya wa mbere iyo ni motivation dufite ikindi nuko turabizi ko bari muri momentum nziza cyane bafite n'abayobozi basha urumva bazashakubwira ngo babashimishe ni pressure iri kuri Lyon Sport twebwe ico dupanga mu myitozo yacu mentalement yo tegura abakinyi kugira ngo dukine turi pose dukine imikinire yacu byadufashije kugira ngo tube ku mwanya wa kabiri nanone nibyo biri buduwe confiance kugira ngo dutegurire ya match na kibazo na kimwe dufite ariko aya makipe y'abafana ubwo ni Lyon Sport ya APR iyo muri gutegura abakinnyi niki mwabwira nyine ngo bakore cyane cyane na makipe afite aba bashyigikiye ni bafite public bari inyuma mubategura gute kugira ngo bahangare n'icyo kintu ku kibuga mbere na mbere mu kibuga kwanza niyo ndi bubanze turatangira kuri tactique birasaba kugira ngo tube suffisamment mieux préparé kuko aya makipe afite abafana makipe akomeye ntabwo twakwirengagiza ko ari amakipe makuru mu gihugu cyacu bidusaba kugira ngo tumenye ko duhagarara mu kibuga tumenye ibyo dukina iyo abakinnyi babisobanukiwe aho ngaho na danger nimwe twagira hanyuma ibiri mental nibyo ngibyo abakinnyi ntabwo ba motivation nyinshi cyane kuko nabo baba bashaka kugira ngo bakine izo matchi nkuru kugira ngo nabo bigaragaze so ni match ndumva zitari très compliqué mentalement aho ngaho biradufasha cyane ahubwo mu buryo buri tactique niyo dushyiramo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo tubashe kwiyansortisa ariko ikipe ya Gorilla uyu mwaka yagize intangiriro zitandukanye n'imyaka yabanje urabona ko hari impinduka ikipe nibyo yigeze kugera umwanya wa mbere igihe kinini n'ubu ngubu ni ya kabiri kandi urabivuze ko mutsinze mwasubirana umwanya wa mbere niki cyahindutse muri Gorilla uri n'umutoza uko biri kose nta ni buri mushya niki cyabaye nyine muri Gorilla uyu mwaka itandukanye n'ibyabanje sinavuga ibyabaye mbere kuko nabwo nari ndi muri ekipe kugira ngo menye ibitagendaga neza ariko kuri twebwe twagerageje kugira ngo turesponsabilize abakinnyi tubabwire icyo bagomba gukora icyo bagomba gutanga kugira ngo ekipe ive mu myanya ya nyuma kuko ni imwe mu maekipe ahemba ku gihe ni imwe mu maekipe ubuyobozi bukora ibishoboka byose kugira ngo ekipe ive muri situation nziza so ni responsabilité kuri twebwe abatoza ni responsabilité kuri kubakinyi kugira ngo tubyumve natwe dutange umusaruro wacu dutange ijana ku ijana ibyo dufite kugira ngo ekipe ibashe kuzamuka ariyo discipline turayinsista cyane kuri discipline ari mu kibuga ari hanze y'ikibuga turayinsista cyane ku myitozo dukora kugira ngo tuzirikane ibyo dukora abari ibyo dufata kugira ngo ekipe tubashe gukora saison nziza ndabona ibyo byose birimo birafata ntabwo biragera kuri 100% ibyo dukeneye cyangwa ibyo dushaka image dufite ya ekipe yacu mu mikinire no muri byose ariko birimo biraza ni ibintu byo kwishimira abakinnyi nabo babaye impinduka abakinnyi benshi bagiye ndetse bari bamaze iminsi bagenda bamwe ikipe ya Gorilla muzana abandi yaba wenda icyo kintu ari ikintu cyafasha nanone ku ikipe nka Gorilla ya byaradufashije cyane kuko ufite abakinnyi bafite experience aba barutanga ba Blaze ba Hesbon kuza muri ekipe ari cyo byatanze n'abakinnyi ubona ko bafite iyo maturité ariko nabo birabasaba kugira ngo bakore cyane n'indi groupe basanze hanga so byaradufashije cyane kubashyira hamwe bose ariyo experience ariyo jeunesse dufite kugira ngo dutange ibyo dufite uno munsi dusoza ikipe ya Lyon Sport niyo kipe yoweye urutonde yego niyo kipe imaze gutsinda ibitego byinshi niyo imaze gutsindwa ibitego bike ntabwo ibyo bintu bibatera ubwoba na nka adversaire muzakurikiza ejo bundi ntabwo biduteye ubwoba ubwo biratumotiva kuko ni ekipe iri unbeaten kugeza ubu ngubu nabwo iratsindwa turashaka kugira ngo dukore ayo mateka abari twe tuba aba mbere dutsinda Lyon Sport ku bitego bamaze kwankesa ndakeka ko ari bibiri natwe nuko nguko tumaze kwankesa bibiri gusa urumva ko aho ngaho ntabwo badutera ubwoba turanganya mu bitego bamaze gutsinda 12 twe dufite 11 ekipe ya Lyon Sport turayirespekta ni ekipe nkuru ariko ntabwo tuyitinya na gato tuzakina kandi icyo nshishikariza abafana nuko baza tuzakina umukino mwiza ari twebwe ari Lyon Sport baza ari benshi kugira ngo bazabone spectacle yo ku cyumweru abasore bahamagaye mu Burundi bazaza baje oya ntabwo baraza bakinyejo ari Musa Omar na Uwimana Kevin bazaza ejo kwa kane
ubwo ejo tuzaba repo baruke ho gato tuzakora nabo séance yo kwa gatano no kwa gatandatu hamwe na gadi nawe mwabonye uno munsi kuko nabo baraye baje ninjoro ariko nawe we tuzatangirana nawe ejo ndakeka ko bari muri competition imyitozo barayifite ama match barayafite so ni simple yo kugira ngo baze ibyo twakoraga muri semaine nabo babyumve vendredi samedi and then babe ready kuri match yo kucumwe